bashakaga gusubirana imodoka kugira ngo mbese imodoka isubire mu maboko yabo. Kuri ubu ngo mugiyewe narangije kubishyura ariko ntago bankura mitasiyo ahubwo we yarasimbutse ajya kundega ibyaha ntakoze ajya Hatungimana Viseni ni umusore uvuga ko yaragerageje gukura amaboko mu mifuka ngo abe yarwanya ikibazo cy'ubushomeri ahitamo gupatana imodoka na Munyanzize Emmanuel mu rwego rwo kugira ngo abe yabasha kwihangira umurimo. Imodoka ya mbere yabanje gupatana na Munyanzize Emmanuel yayipatanye amafaranga miliyoni 7.5 nyuma ngo Munyanzize aza kuyimutira arayigusha irangirika bikomeye biba ngombwa ko amushakira indi modoka na yarayimupatanisha ku gaciro ka miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda. Aya mafaranga arayishyura ashiramo ngo none kuri ubu akaba ahangayikishijwe bikomeye nuko Munyanzize Emmanuel yamushoye mu manza aho kugira ngo amukorere mitasiyo iyi modoka ibe yamwandikwaho. Nawe ni ikibazo gikomeye cyane, babwira ko napatanye umugabo bita Munyanzize Emmanuel n'imodoka yiwe twayipatanye miliyoni 7.5 imodoka aza kuyintira ayijyana mu rurangazi nk'uko barurira arayigusha. Maze kuyigusha ambwira ko azampa indi isimbura ayizanye yurizaho amafaranga miliyoni 1.5 ariko iya mbere twe twapatanye miliyoni 7.5 ubwo ubundi ya kabiri yurije amafaranga miliyoni 9 ariko amana nizakomeze kuba menshi imodoka ikajya ifunga bya hato na hato bakayima ibyangombwa bya hato na hato. Noneho kugeza nubwo nabonye yuko bari kunaniza biremereye ikibuga nacyo barakigurisha buri ahantu nkorera njya gutira indi tere yo gukoreramo bashakaga gusubirana imodoka kugira ngo mbese imodoka isubire mu maboko yabo. Kuri ubu ngo mugiyewe narangije kubishyura ariko ntago bankura mitasiyo ahubwo we yarasimbutse ajya kundega ibyaha ntakoze ajya muri ribu nabwo ntabizi ribu iranungura bimbira mu magenda agenda nditaba bereka ikirego cyanjye mbese nitabye barebye ikirego ndegwa basanga nta shingiro gifite baratwirukana batwirukanye umugabo ahita ajya kushinzwe amakoperative yose mu gihugu y'amahitekore Jean Paul umwungirije baraduhuza kuko bavuga ko umusigemo ngo miliyoni 1.5 namubaza ishingiro ry'iyo miliyoni 1.5 akaribura batubwira ko byibuza umwungirije arambwira ati ni mugabane n'igihombo umuhe 750 none murangiza ikibazo. Ndambwiye agiye 750 ntabwo nanze kubatanga ariko nagaragaza impamvu ndi gucibwa amafaranga arenze kuri twavuganye kuko ngiye narangiza kumwishyura. Ubwo rero Munyanziza nuri ya directeri wa Don't Worry nibo bafitanye amasezerano yabo n'ibibazo bagiranye sinabo mbizi bo bagomba kwicara bakabikemura ubwabo ntabwo bakagombye kwishyira mu mananiza yabo kuko ndi kurega ibirego ntazi kandi njye narangije kwishyura. Ngo yagerageje kugaragariza iki kibazo Bisengimana Jean Aime ufite ishuri ryitwa Don't Worry ari naho izi modoka za Munyanziza ukarenye zibarizwa muri iyi kampani ya Don't Worry. Muri izi modoka enye imwe muri zo akaba ariyo yari yarapatanwe na Hatungimana Vince. Ngari ko bitewe n'imikoranire ya hafi Munyanzize Emmanuel agirana n'umushoramari mugenzi we Bisengimana Jean Aime ngo yarirengagijwe ntiyagira icyo afashwe kandi n'ubwambere none bari barahimye ibyangombwa mparancibwa amande. Ubwo rero aya makimbirane yahagaritswe nande yahagaritswe na Don't Worry na Munyanzize kuko ndabahamagara bose bakitana ba mwana uyu modoka yanjye nta kazi ifite njyewe ndasaba kurenganurwa ngakorerwa mitasiyo kava muri kampani yabo kuko amananiza bafite arenze ukwemera kuko kugira ngo bagire ukumvikana kwabo biragorana ugasanga bari kugenda bananiza abakiri mu nzira yo hasi. Ku murongo wa telefone tuvugana na Munyanziza Emmanuel mu ijwi rye yashimangiye ko nta byinshi yatangaza ngo kuko ikibazo cyamaze kugezwa mu butabera. Iki kibazo ko kiri mu nkiko nuko yansabye ko ngomba kujya mu nkiko urukiko rukaba ari rwo rukemura iki kibazo ko urukiko ruri muri uku kwezi kwa kabiri yakwitonze ikibazo kigakemuka. Twifuje kumenya icyo Bisengimana Jean Aime yaba yarafashije aba bafatanyabikorwa bombi ariko mu ijwi rye mu bisobanuro atanga usanga ntacyo ashobora kuzafasha Hatungimana. Ikintu gikenewe aho gatabo ngaho ni uko Hatungimana yakumvikana na Munyanziza
bamara gukemura nibazo byabo bakengera company ya Don't Worry bamara kuyengera akavuga twegwe twakemuranye ikibazo twageze ku myanzuro iniyi hakarebwa amasezerano hari yatunga Imana akareba amasezerano hari noneho umunyanziza uko niwuzwi muri Don't Worry agasaba akavuga ati njyewe ndagira ngo mumureye imitasiyo cyangwa mumpe ibyo ngombwa kubona muri kampani ibyo ngenewe ibyo ukurikije gutakamba ndetse no gutabaza kwa Hatungimana Vincent na washidikanya kuvuga ko azakomeza gusiragizwa bitewe nuko ibisubizo bitangwa na Jean-Aimé Bisengimana ariwe nyiri Don't Worry n'iyi modoka ari hibarizwa usanga arimo kubitera utwatsi naho Munyanziza Emmanuel we akaba ashaka kongera kumunyaga iyi modoka ya miliyoni 9 kandi Hatungimana yaramaze kuyicyura. Turacyagerageza gushaka ubuyobozi bw'ihuriro ry'amahoto ekore mu Rwanda kugira ngo batubwire icyo bazi kuri kino kibazo n'uko bagihaye umurongo ubwo baragira icyo badusobanurira tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Muri iki cyumweru turimo nibwo twabagejejeho inkuru y'abana bane batabazaga bavuga ko papa wabo ndetse na mama wabo baje bagatwarwa n'inzego z'umutekano ngo nyuma yo kubashinja ubujura. Aba batuye mu mudugudu wa Gishore, akagari ka Gishore mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana. Aba bana basabaga ko barekurirwa umubyeyi umwe akaza akaba yabitaho ndetse kandi akanabafasha no kuba basubira mu ishuri. Baravuga ngo nabajura ngo bijyano hirya ako nago mbibaziho. Twahuye n'ingaruka z'uko ubu kakanya tutari kwiga kandi tumaze iminsi itatu tutarya kakanya nago turi kwiga kandi abandi bari kwiga. Tunze mama na papa n'umwana muto batugizeho ingaruka ko tudakiga kujya ntabwo tukijya kuva kuwa gatandatu. Abaturanyi babo nabo babigarukagaho muri ubu buryo. Ngiye ikintu ndikwifuza barekura nk'umubyeyi umwe akabasha gukurikirana abo bana kuko urabona nk'ubu ngubu ntabwo bataye ishuri ntabwo bari kwiga. Umva nyine byangije byinshi kubera ko abana ntabwo bari kwiga ikindi nyine n'inzara yarabishe nyine badufasha nuko wenda bafungura umubyeyi umwe wenda umwe bagasigaye bamukurikirana ariko bakabafunga umubyeyi umwe agafasha abana. Kuwa gatatu w'iki cyumweru ubwo hari ku munsi w'ejo hashize nibwo bongeye bakagana itangazamakuru bashimira ubuvugizi bakorewe n'ubuyobozi ndetse n'itangazamakuru kuri ubu ngubu bakaba bongeye guhura na mama wabo babyara. Kishimye kuko bafunguye mama. Kishimye kuko mwadukorewe ubuvugizi mama gafungurwa. Uyu mubyeyi waba bana ashimira leta ndetse n'ubuvugizi nawe yakorewe n'itangazamakuru. Ngo dore ko we ubwe ndetse n'umugabo we ngabona barakorewe akarengane. Ibintu byo kwiba nta ubimuziho ndetse n'abaturage abenshi babakubwira ko ibyo bintu atabikoraga. Nta muntu yigeze ahemukira, nta muntu yigeze yiba, nta yawe no mu mudugudu nta n'umuntu nari numva amureze ngo yibye. Kaba ari akagambane afitanye ikibazo n'umuyobozi w'umudugudu Safari na mutekano, hahandi yageze ahavuga ngo hari naho yasangaga ari kubaka ati ntimushobora gukora mu gihe tutararangizanye ikibazo. Bari baramfunze ngo mfatanyije ngo n'umugabo kwiba. Ariko ibyo byo kwiba ntago mbizi n'umugabo wanjye rwose simbimuziho ntiyiba. Bitiyane yankoreye ubuvugizi bwo kugira ngo mbashe kurekugwa nze kureba abantu ukuntu bameze. Bitiyane ndayishimira kubikurikirana abantu ikabarenganura yandenganuye ibi by'intangarugero. Ndashimira ubuyobozi bwumvisha icyifuzo cy'abana banjye. Aha ariko avuga ko amafaranga agera ku 187,000 yasigaye kuri sitasiyo ya Ribu iherereye mu murenge wa Muyumbu muri aka karere ka Rwamagana ngo babifata nk'ikizibiti cy'ibyo bari bibye, ariko akanasobanura ko ngo yavuze aho aya mafaranga yaturutse agasaba ko yayahabwa kugira ngo abana bibabe basubira mu ishuri. Abana ntago barasubira ku ishuri se ndabaha iki ko amafaranga nari mfite bayanyimye? Amafaranga
n'ibihumbi 182 500. Ibyo bihumbi ayo mafaranga amwe nari nayagabanye mu matsinda abira tandukanye. Andi nayo twari twakoreye. Andi nibyo bihumbi 20 ndi kubabwira by'uwo mugo by'uwo bayasigaranye bavuga ngo bayasigaranye bavuga ngo ntago ndu umuntu wo kugira amafaranga 180 ngo ni kizingiti ngo kibyo twibye ngenda saba kugira ngo munkorere ubuvugizi bampa amafaranga yanjye mbashe gusubiza usubiza abana ku ishuri mbashe no kubona icyo mbatungisha mbashe no kugira no kubona ikibagwaza dore bandembanye namwe muri kubareba ukuntu bameze ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda.